ruheruka gutsinda umukino uwo ari wose ari tariki eshatu z'ukwezi kwa mbere uyu mwaka nibwo ruheruka gutsinda ubwo rwatsindaga ikipe y'igihugu ya Guinea Conakry n'ikipe y'igihugu ya Maroc muri round ikurikira navuga ko n'ikipe y'igihugu ya Sudan iza kuza gukoresha cyane cyane abakinnyi b'imbere mu gihugu ari Jihad tera passe nende ariko muhira kefaru fata Claude attention imbere izamu Conakry k'ikipe y'igihugu Rwanda giza cyane kwa gukipe y'igihugu Rwanda koko none urabo rero abagomba kuza kumaximiza ngo uburyo umupira habayemo pass transversale hariya hanyuma kubita gatoronade neza witwa n'umugabo Jean Claude Atera Santero muzamu Musafa akozeho mwaje ashatse kugaruramo wa mupira niwafata neza ku kirenge n'ubundi Musafa atawushyira muri kona ndavuga ko rero iyi ni mesa ndetse n'uwitwa navuga ko ari nawe wenyine navuga ko ari we wenyine usibije Jihad Bizimana wagarutse mu kibuga ku mukino baheruka gutsindwamo na uko ari icumi ngubwo uburyo bwiza rero yaragerageje Muhajira Kizimana ko rero niba uteye santere imwe ebyiri eshatu ntibikunde niba uragerageza kuba wagerageza uburyo bw'inyuma ya Sirifasi cyangwa se Matire de Rukino nibura itanu yo muri champion y'abigicicicro attention Muhajiri imbere zam tanga passe shakisha Kevin iso mugezi bienvenue rero rugerageje gutungura umuzamu Mustafa Mohamed arika none umuntu ahindukiye ariko ko Kevin yarakoze controle ya Demituru none no kuguru kwi Mustafa ashaka kwinjira mu rwego rwa mayina mu pira wa mukora mu pira usanga mugenzi bienvenue nawo bana ko ari wasotse hanze rwego rwa mayina rwaje gusabira umupira arajeta akora controle atera umupira direct asana ashaka gutungura umuzamu Mustafa ariko umupira no babitanga kandi urumva babitanga n'ikizere afite imyaka 17 nibyo 17 ntabwo bibari bibi cyane attention ruzindana soro ati ni kona ari abenshi bari batekereje ko ashobora gutanga penalty ariko uburyo bibayemo action uburyo igenze biragaragaza ko nabwo abanyasudani bishimye ari ibona ko byo bigenze tera umupira muremure ariya manzitera funga umupira nabi ariko umupira uyu musore arazamuka witwa Yasin manzitera araryama benshi bari bategereje nyuma yuko manzitera akoze ku mupira uyu musore nanone agerageje gusongamo biranga akaba ari umusore witwa Mohamed Salim waruri inyuma gato ya hariya urabona ko manzitera yanyujije hagati y'amaguru agapira agakuraho uvuga ngo ukuguru kwe kwa kabiri contact yabaye umupira amaze kuwukuraho benshi bari batangiye gutekereza cyane cyane n'abanyasudani kashobora kuba yamukoreye nacyo kintu barimo barashwanira bavuga bati burana kakano kwibuka ko abasifuzi ari abenegihugu wako kanu niba burakuka kwa kuntu babayaze mu mutwe ikarita imbere mu gihugu mugaragu n'umukino